Brigo com quando? Kumugoroba nibwo nari nshoje akazi kanjye, nari gutembera nk'uko bisanzwe ngire ngo nicara ahantu mfate agakawa ndukemo gato numva ku munsi waba wagenze. Nikimara guca kabogi nibwo muri WhatsApp yanjye nakiriye ubutumwa, ni ubutumwa nagerageje gufungura mita mbona na mashusho y'umusore warupfukamye rwagati muri Car Free Zone. Aha ni mu mujyi wa Kigali, neza neza hafi ahazwi nk'imbere ya Equity Bank. Nibwo nafunguraga iyi video nari mpawe, nagiye kubona mbona ni umusore upfukamye imbere y'umukobwa w'ikizongerezi. Ku mpande hari abandi bafataga amashusho ari nako bari gushungera, abakoma amashyi bavuga ati aramushebeje, abandi batanga inkwene nyine, byagaragaraga yuko nyine basa n'abishimiye kubona ibyari bibaye kuri uyu musore. Muri make biragaragara yuko kugirirwa nabi k'umuntu ku ruhande rumwe bisa niba ibirori ku bandi, bisa n'ibitanga inkuru zo kuvuga hirya no hino, ndetse no kwishimira yuko umuntu batazi cyangwa se uwo bazi ashobora ko yahuye n'igisebo kimwe mu bintu ari kubishimisha abantu ku ruhande, none we bikaba bimubereye uruva gusenya. Nifungura iyo video nabwiye uwo twari twicaranye kuko nasanze nawe yamugezeho, yambwiraga yuko ibingibi noneho ari ukuri. Nahise mwegera ndamubwira oya ntabwo ari ukuri, ntabwo abantu nari mbazi, ntabwo nari nageze mpura nabo nyine na rimwe. Icyakora nabwiye ibi bintu bigezweho ku mbuga nkoranyambaga yuko abantu bagerageza bagakora amafuti ayo ari yose arenze rimwe kugira ngo nabo binjire mu ruhando rwo kuvugwa. Umuntu yamakanyije rwose biba impaka, gusa ntabwo namubwiye ibintu byinshi. Nambwiye ati nta kibazo, nibona koko ari ukuri nanjye nakomeje mu gakawa ndahaguruka ndataha. Ariko nari mbizi rwose ku buryo bwangaragariraga uburyo umuntu yateye ivi n'abari bashungereye, n'umukobwa wamubwiraga ati haguruka wineza abantu cyangwa musigaha. Hanyuma rero nzi neza yuko namwe mwakomeje kwibaza byinshi hirya no hino aho mwari mwibereye, none se mwari muzi ukuri kubyo umusore wabinzwe n'ikizongerezi yasabaga yuko cyazamubera umugore rwagati mu mujyi wa Kigali? Oya ntabwo mubizi, namwe murakibaza byinshi bitandukanye. Muracyavuga yuko n'umukobwa bazamubenga, muracyavuga yuko asuzugura yewe uyu musore kandi afite uburanga bugaragara yuko budaciriritse. Umusore bigaragara yuko atari umukene, mu gihe benshi muri mu mushinja abakobwa yuko bigoye yuko umukobwa yabenga umusore mwiza kandi binagaragara yuko yifite. Kwinjiye mu mujyi rwagati muri Car Free Zone turebe aho ibingibi bibereye n'ukuri kwabyo. Wa gatanu ku itariki ya 27 Mutarama ku mbuga nkoranyambaga hiriwe hazunguruka amashusho y'umusore wagaragaraga apfukamiye umukobwa, yasabaga yuko yamwemerera akamwambika impeta, gusa undi abitera ishoti cyangwa se abitera utwatsi imbere ya rubanda. Yabaye rwagati mu mujyi wa Kigali ahazwi nka Car Free Zone nk'uko nari mbikubwiye. Ni amashusho kugeza ubu ngubu ari gukwirakwizwa cyane kuri Twitter ndetse no kuri za WhatsApp kuri stati z'abantu, aho abenshi mu bakoresha izi mbuga bahuriza gushinja uriya musore kuba nyirabayazana w'iri sebanya cyangwa se kuba nyirabayazana ukuba yashimijwe imbere y'abanyamujyi benshi bari bari muri uyu mujyi wa Kigali, abari bari guprofita ka interineti kabarizwa hano Car Free Zone, n'abari bari gutembera birira udufoto bareba ubwiza bw'uyu mujyi. Ni mu gihe nyamara y'umusore akomeje guhabwa urw'amenyo na rubanda, bari bategereje yuko ibyabaye ari ukuri. Nyirubwite yasobanuye yuko ibi ngibi ari bitumenyereye mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse n'ababloga bari hirya no hino nyine ibyo bita nk'agatwiko cyangwa se kwikorera show mu buryo bwabo bwo kugira ngo batrendinge, bavuge bahanahane ku mbuga nkoranyambaga. Umusore nawe niyo nkuru yari afite bwo kumaza amatsiko. Ariko reka twinjiremo neza turebe ba nyiri gutegura igikorwa uko byagenze. Uyu musore mu busanzwe yitwa Bayubahe Jean Lionel, asanzwe azwi muri sinema nyarwanda animateri. Inkumi bari bari kumwe ikaba yitwa Mulisa Nili, umukobwa bigaragara yuko ari ikizungerezi. Muri aya mashusho rero Bayubahe yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze agaragaza we na Umulisa bagirana ahazwi nka Free Zone rwagati mu mujyi wa Kigali. Hanyuma nyamusore akaza gushinga ivi asaba uriya mukobwa yuko yamwemerera akazamugurira umugore, ariko bikaba nyuma yuko araba yamwambitse impeta. Ibi ngibi byabaye mu rurimi rw'Icyongereza, yumvikana yihinga umukobwa cyane amubwira ati vuguti yego, gusa undi akaza kwinangira amubwira yuko ibyo kujya kumwambika impeta rwagati mu mujyi ntaho bihuriye no kuba bakundana, kandi yamubwiye yuko ibi ngibi batigeze babivugana rwose.
Mulisa kandi yumvikana asaba uriya musore ati haguruka tugende urikumiza abantu cyangwa se ugusige ahangaha n'igendere rwose nta kibazo ubundi ayabashinyaguzi akubone bijyanye no kuba umusore yanga guhaguruka biba ngombwa yuko umukobwa yigendera rwose nkuko mubona mu mashusho yitse batuye abangaha arigendera undi agasigara yubitse umutwe mu maso y'abanyakigali benshi bari bashungereye n'umuntu yagaragaje yuko abantu bakunda gutaha ubukwe batigeze batumirwamo Bayubake avuga yuko yakoze biriya mu rwego rwo kugira ngo ahe ubutumwa abantu batuye kuri iyi si yagize ati nifuje kwibutsa abantu kugira umuntu kandi no guha umukoro abantu bose baba bari gutegura kubana umukoro ukomeye buriya uyu musore yanaje kugaruka ku byo abantu banone barajwe ishinga no guhererekana amashusho batitaye ku kababaro k'abantu baba bahuriyemo n'akaga muri ayo mashusho yatanze urugero ubwo abantu babonaga yuko umukobwa amwanze yawifuje kumwigira ngo amukomeze ahubwo bose bamusekaga bamufata amashusho biturije ibingibi yabihereyeho avuga yuko abantu bakwiriye kujya batekereza kure no ku byo guhererekanya amashusho babonye ahantu kuko ushobora gusanga akantu gato ukoze gahura n'agahinda akaba yanahita yihura cyangwa se akiyambura ubuzima bayubahe kandi yanavuze yuko abantu bakwiriye kujya batekereza kure mbere yo gukorera ikintu umuntu ukabanza ugatekereza abaye ari wowe bibayeho uko byagenda ibyo akaba asanga byarushaho gutuma iyi si irushaho nziza kuruta uko twabisanze uyu musore kandi avuga yuko yanejejwe no kuba icyo yifuzaga cy'uko amashusho ahererekanwa cyane ku mbuga nkoranyambaga mu bikari bya za telefone zanyu cyagezweho kugira ngo abone uko atanga ubutumwa kandi akabutanga bukaba bwabasha kugira kure cyane ibingibi byo rwose yabigezeho ayubahe kandi yanagiriye inama abasore avuga yuko atari ugupfa gupfukama aho ubonye no gushakana n'uwo ubonye ahubwo ukwiriye kubanza kureba kure cyane imbere yo gusaba rubanda gushungerana mu kaga ndetse no gufata mu mugongo aho umwe agize intege nkeya cyangwa se aho yabahuye n'ibyago aho kuba uwa mbere mu kumuhimbura kubera yuko n'ubundi akaga ahuye nako muba mukabonye byoroshye aho gufata amashusho kubanza gutera intambwe ugasanga ubabonye mukamutega amatwi mukumva icyaba kimubayeho mu by'ukuri ku mbuga nkoranyambaga hakunda kugaragaraho byinshi bitandukanye ababa bari kwicira ubukwe mu nsengero ababa bari gukuramo inda ariko zitigeze ziterwa ababa bari kuvuga yuko rwose barozwe nyamara nta n'ubigize arwara igicurane ni mu rwego rwo kugira ngo abantu batume ababakurikira bari kuzi muri bimwe baba babateguriye muri ayo mashusho niyo mpamvu rero abazi ibingibi byitwa nk'agatwiko babonye aya mafoto babwiye abantu ukuri kwa yuko ari agatwiko nyine nk'uko nanjye ibingibi nayibonye rugi kubita ntabwo nirinze kongera kubifungura cyane cyangwa se kugira imbuga nkoranyambaga ndisangaho hirya no hino icyakora ku mbuga nkoranyambaga za bimwe mu byamamare aya mashusho yari yamaze kugeraho ku buryo abantu bayakurikiragaho ari nako batanga ubutumwa abantu barahuze cyane mu isi ya none ku buryo bigoye gutekereza kabiri ku kintu umuntu abonye gushungura ngo arebe n'ukuri kwacyo kubera nyine barahuze bari kwibaza ibiba bikozwe n'abantu cyangwa se bavuga bati uyu arasebye abandi bati niwe wabyizaniye ntabwo ibingibi twabitindaho gusa kubakunzaga kwibaza kuko niba ibingibi ari ukuri ibyabaye kuri uyu musore wivuyemo kare ariko yavuze ati icyo nifuzaga njyewe nakigezeho ukuri nguko aya mashusho ntabwo yarayi kuri njye murandika tugaruke mu kanya iyindi Kigali Line mukomeze kandi mudukorere subscribe.